Reba hano, reba hano, uraza kumera neza, sibyo? Urabyizeye? Urabyizeye ko uza kumera neza? Kubera ko twasenze n'impfira aha ngaha, ntabwo nshaka kuzagusiga hano. Ubwo bwoba afite gusa bwonyine. Chéri, ntabwo uza gupfa, mbabara, reka kuvuga ayo magambo. Kuri ubu ntazapfa. Ntabwo upfa, chéri. Ehe, Cyusa ko ari kuvuga amagambo nk'umuntu uri kuraga, aho ntiyaba agiye kwitaba Imana? Ninjye uje kuguha ukuri nona, uve kuri ba bana baje bagatoba ibintu bakatwicira game. Uri umuntu w'agaciro wowe ubashije kuba turi kumwe nonaha. Wowe uri umuntu w'umugabo, we wakoze subscribe, nawe utarayikora ayikora. Ku bwawe gukora subscribe ni inkunga uba uduteye, kandi ni inkunga ihambaye, ni ikintu cy'agaciro uba uhaye umuntu. Yego, ntabwo aba ari ikintu kiremereye kuko nta mafaranga bakwaka, ariko subscribe iyo uyimpaye cyangwa iyo uyihaye undi, uba utweretse ko dukurikiranye 100%. None wari umeze neza? Nizere ko umeze neza. Umwaka mushya muhire. Gusa ntabwo ari byo binzanye, mwihangane ndi kubatindira, ariko mba nkwiye no kubanza kubasuhuza kuko tuba tudaherukanye. Episode ya 60 kuri season ya kabiri, Ku Nzira y'Umusaraba, niyo itegerejwe. Ndabizi mufite amatsiko menshi, gusa njyewe nababwiye ko ngiye kujya nza nk'ababonja, icyo bita kubonja, ho gake gake ngenda mbahaho utuntu duke duke, mwebwe mukajya mubibona ari uko nabanje kubabonja, mukabona ibyo mwari muziho gakeya. Ndabeshye se? Ega ndanabakunda cyane. Uriya muri abantu banjye, mba nkwiye kubaho amatsiko akagenda agabanuka, gusa nta nubwo twabicisha amatsiko. Mukore sub, muri abantu b'agaciro. Umuntu wese wakoze sub, ndetse nawe utarayikora, basi ubashije kumva kino kiganiro, wowe dufashe ukore sub. Kudufasha ni ibintu by'agaciro. Sub, dore ko nta n'ikiguzi, ugenekereje mu mafaranga y'u Rwanda, sub ishobora kubigura nk'ibice 5 by'amafaranga y'u Rwanda. Urumva ko atari menshi kuyikandaho ikikomereza, nta mutima mubi. Noneho ntabatindiye, reka nze mbabwire uko aho byageze, uburyo ki Cyusa yabonye ubutabazi akajyanwa kwa muganga. Kwa muganga haho ho mu cyaro, urumva ni centre de santé cyangwa poste de santé. Uburyo ki yajyanwe kuri poste de santé, yagerayo ugasanga nta mituweli afite. Umuntu w'umugabo, nawe ujya ubyiba, yego uzabibona, ariko si umuntu w'umugabo, ni gute nta mituweli afite? Banyarwanda, Banyarwandakazi, mbibutsa ko buriya gutanga mituweli ni ikintu cy'ingenzi cyane. Buriya udatanze mituweli ushobora kuvuga ati: "Njyewe sinjya ndwara, ndi umusore, ndi umukobwa," ariko ejo ushobora guhura n'impanuka runaka. Gushishikariza nawe utajya utanga mituweli yuko ikintu cya mbere ari ukwihutira gutanga mituweli. Mujye mwihangana mbanza kurondogora kubera ko mbakunda, nanabagira inama nanjye ntiretse. Ndetse n'abantu mujya muri comment mukatugira inama, muri abantu b'agaciro, mukwiye kubahwa cyane. Inzira y'Umusaraba niyo turiho. Ese Iribagiza, benshi batangiye kuvuga ati yagize ubwenge akamujyana kwa muganga, nk'uko bari bafite inzu bahawe n'umukecuru, iyo nzu baje kuyivamo gute? Benshi batangiye kuvuga ati filimi yanyu irabishye, ntabwo mutwereka buri kimwe, muratubeshya. Yego, ntabwo tubabeshya, kandi namwe murabizi neza ko ari filimi. Si filimi se hari ubwo ari ibintu bisa? Kandi filimi ntabwo ibintu byose nyine umuntu babirondogora babikina. Urumva ntabwo bari gukina ukuntu yavuye mu nzu, ntabwo bari gukina aho moto yagiye. Kandi muri comment nyine ngo moto yagiye mu nzu, abenshi bari kuvuga ati se Iribagiza yagurishije telefone, ko ari smartphone afite, ku muhanda ntibabonamo amafaranga? Urumva smartphone nubwo yaba ari mu cyaro ntabwo yaburamo makeya, murabizi. Kandi urumva ni n'iy'abantu b'abakire. Abenshi batangiye kuvuga ati filimi yabishye. Oya, ntabwo ibishye, mwihangane. Ibintu byanyu kandi comment zanyu nizo zituma ibintu byanyu bigera kure. Ubwo rero ntabatindira, hata narinje kubasogongeza ukuntu Cyusa yageze kwa muganga. Hari abantu bari barimo batashya, nibo babagezeho mu ishyamba bishakira inkwi, babagira inama nyine, babafasha kubajyana kwa muganga. Gusa aka kanya Cyusa kwa muganga ari kwitabwaho neza, kandi muzabibona, kandi ntimugire ubwoba, nta kibazo azagera. Ndabizi bamwe batangiye kuvuga ati: "Cyusa wacu we, Cyusa wacu we." Ya muhumure, njye nyine mbanje icyo bita kubasogongeza. Ubu ndabasogongeje, ndetse nawe ufite mugenzi wawe uyikurikirana wamusharinga ino video, nawe agasogongera agashira ubwoba. Muri abantu b'agaciro kandi ndabakunda cyane. Wowe wabashije kuba uri hano kano kanya, ndagushimiye, ndagushimiye, indabo zawe urazikwiriye. Wowe wakoze subscribe uri umuntu w'agaciro, nawe utarayikora yikore kugira ngo dukomeze tubane mu biganiro byacu. Njye ndibuze mu kanya, wowe wabashije kuba ugeze hano, ndibuze kubagezaho ukuntu Nyirantambara yabanye na mama Kanyana mu nzu, ukuntu umuriro watse. Nabyo ntabwo wari ubizi, kandi umuriro waratse nyakwaka na polisi zibyivangamo. Urumva ko ibintu byatangiye kuryoha. Mu kanya ndagukorera inkuru nanagusesengurira neza uko byagenze, kandi nizere ko uraba uhari, wowe uri umuntu w'agaciro. Caho caho, ndabakunda cyane. Ushaka kudutera inkunga cyangwa kugira inyunganizi uduha, watwandikira kuri iyi nimero kuri WhatsApp: 0782975237, 0782975237 ni WhatsApp yacu, kandi murakoze cyane. Ushaka kudukurikirana kuri TikTok ni Kijanja TV, Instagram ni Kijanja, Facebook ni Kijanja, WhatsApp yo nayibabwiye. YouTube yacu ni iyi ngiyi, kora subscribe kugira dukomeze tubane. Murakoze cyane.